Aba ni abaturage batuye mu kagari ka Nyarurama mu mudugudu wa Bigo mu murenge wa Gatenga bishimira ibikorwa leta ikomeje kubegereza dore ko yabegereje imihanda ubwo bakoraga amasite gusa bavuga ko babangamiwe bikomeye n'uburyo ki iyi mihanda ikoze dore ko na marigori afata amazi bakoze bityo imvura yagwa akinjira mu ngo z'abaturage inzu zimwe zigasenyuka ndetse hakanangirika byinshi nk'uko babigarukaho iragwa biteye n'imihanda baciye mishasha none amazi kamanuka akica imyaka y'abaturage agatemba na amazu akajya mu mazu y'abantu ariko badukoreye ubuvugizi amazi barukuntu bayafata bigora hari ntaciye n'imihanda ntabwo ikoze neza usibye no gutaka iyo imvura iguye imipira atemba ku buryo yatembana abantu ndetse ugasanga abantu barimo baranyagirwa barimo kugenda bayobya amazi kugira ngo mbese imvura ikagwa imivigo atemba ugasanga amazi asanze n'abantu n'abaturage mu mazu ugasanga abantu barimo kuyarwanya kubera ayo mazi adafite ahantu agomba kunyura amazi rero nayo azengereje abaturage yava ruguru iyo ngiyo hose no mu misozi no mu mihanda sarigori buriya kubera yuko nazi bazirimo buriya niyo mpamvu ahari amazi agenda asanga abantu mu mazu bakomeza bifuza ko ibi bibazo bigaragara muri iyi mihanda byakosorwa kugira ngo ibikorwa byiza bahawe baye babibyaza umusaruro aho kugira ngo bikomeze kwangiriza abaturage ubuvugizi n'ibyo bintu baza bakabicukura nk'amashuri tukagira umutekano mbese uhagije ariko madukorera ubuvugizi kugira ngo ayo mazi ye kudusenyera twagerageje kuvugisha ubuyobozi bw'akarere ka Kicukiro gusa n'ibyadukundira aribyo byatumye twitabaza umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Nyarurama atubwira ko iby'iki kibazo uko bakizi gusa ngo bagiye kwegera komite ishinzwe aya masite iki kibazo bakaba bagikemura ibijyanye n'amasite ibijyanye n'amasite bafite komite ya site kuko twari twateguye ko ubu narimaze iminsi ndiyimumva ikibazo nahura na komite za site twari twateguye ko dukora inama ariko icyo kibazo nacyo twakiganiraho nabo tukareba ubushobozi bafite na komite za site n'amafaranga bafite mbese hakugwa iki kugira ngo ayo mazi bayakanariza aba baturage bavuga ko iyi mihanda bakorewe ikomeje kugenda ibagiraho ingaruka zikomeye nyamara ahubwo byari igikorwa cyo kubateza imbere ndetse no kubegereza imihanda hafi yawo ariho bahera basaba ubuyobozi bw'inzego z'ibanze kuba bakurikirana iki kibazo kugira ngo iyi mihanda babe bayishyiramo amarigori ayobora amazi ahabugenewe nge ndi Jeremy Iradukunda ini BTN TV mu mujyi wa Kigali umuntu uganira n'abantu gutyo nyine akagenda mu muhanda akikorera ibiraka kuko natwe twese tugenda dukora ibiraka nimugoroba twahuye nahuye nawe hariya hirya umuntu bita kibaho ngo yapfuye ariko ngewe sinabanza no kubyemera neza umuntu nzi wikoreraga ibiraka gusa byo kwibeshaho yarabanye n'abaturage neza kubera ko nabo babaga bari kumwe yari umuntu usabana n'abantu ibibazo umuntu kibobo bamusobanura uwo ari we numva ndamuzi nzi ko atunda imicanga cyangwa ari murayimuka akabire mu kabari hariya amakuru y'umusore wo mu kigero cy'imyaka 30 wakoraga akazi k'ubukarani waruzwi ku izina rya Kibobo wakoraga mu isantire yo mu Gashyushya mu murenge wa Jari mu kagari ka Nyakabungo yamenyekanye ku isaha y'9 ushyira saa 10 za mu gitondo aho bamusanze mu muhanda uva mu Gashyushya werekeza Nyakabungo yamaze kwitaba Imana bamwe mu baturage bagatangarije BTN TV uburyo babanagana we muri rusange nanjye ngeze aha nimo kuzamuka numva umuntu uri kumanuka aturutse ubwo arambwira ngo umuntu bita kibaho ngo yapfuye ariko ngewe sinabanza no kubyemera neza kubera ko nari muzi neza numvaga binantunguye ngewe nubwo nanjye nahise nzamuka aha ngaha nje kureba n'ubu sindanamubona ni umuntu wakoraga akazi gasanzwe akazi kari ko kose nta kibazo nta mutima mubi nta kibazo afitanye n'abantu ubwo ngiye rero nanjye nibwo nari nzamutse nje kureba ariko ngiye nta nubwo nabyemeye neza nuko mbyemeye ari uko nzamutse ngeze aha ngaha numvisha abandi bantu bari kuvuga yuko ari we muri rusange yabanaga n'abantu neza yakoraga akazi kiwe neza nta kibazo yari afitanye n'abaturage umuntu nyine wari usanzwe nyine ukora akazi neza
ubana neza n'abaturage nta kibazo. Iyo turi kwibaza ukuntu kubera ko yararekaga harajya ku muhanda, turi kwibaza ukuntu yaba yageze hano. Nimwe turi kwibaza natwe. Ntibisanzwe ko umuntu nyine byatubabaje kubera ko twatuzi ko nta kintu nta rugomo yagiraga. Nyine twatumeze gutyo gusa ariko nta muntu numva ngo yabangamiye nawe. Mwamukura ku muhanda. Nicyo cyifuzo numva mwadukorera. Twatusanzwe tumuzi nta rugomo agirana nubwo ari umujura. Ikintu yikoreraga yari umuntu ukora amapave. Akorera abakire bose. Numva bavuga ko hari umuntu nyine biciye ku muhanda. Ntabwo muzi. Nta n'urugomo yagiraga. Ahubwo nimudufashe mumukure ku muhanda nk'abantu b'abayobozi. Kuko twe turi kubona ibi bintu ntabwo ari byo. N'umuntu nimba yapfuye nk'aho mwamukuye ku muhanda aracyaruhise n'umugenzi we. None se ubu bufasha muduhaye ni ubuhe? Umuntu ugandira n'abantu gutyo nyine akagenda mu muhanda akikorera ibiraka, kuko natwe twese tugenda dukora ibiraka. Nimugoroba twahuye nahuye nawe hariya hirya muri uno mudugudu wa Bugarama ari muzima, aho nyine taracururiza inzoga. Nsanze biranunguye, nsanze yapfuye biranunguye rwose. Urumva umuntu wabonye ari muzima ugasanga yapfuye nawe byagutunguye. Ikigaragara bamwishe se ko twawe ari muzima. Kuri iki kibazo twagerageje kuvugisha umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Jari w'agateganyo Olive, ntibyadukundira. Gusa ubwo twakubukaga umurambo wa nyakwigendera werekejwe mu buruhukiro bw'ibitaro bya Kacyiru. Gusa nihagira andi makuru atangazwa ku rupfu rwa Kibobo tuzayibatangariza mu makuru yacu ata. Nge ndi Imanishimwe Pierre, BTN TV Rwanda, i Kigali. Aba baturage bavuga ko batuye impungenge n'iki kiraro kiri mu kagari ka Rwesero gana hitwa mu Gitaba, ngo hari bamwe mu bagicaho bagwamo bakavunika. Ikindi ngo y'amazi y'uruzi rwa Kaminazovu yuzuye agenda satera iki kiraro kiri atagize igikorwa ngo kibe cyakubakwa ku buryo burambye, cyagumya gutwara ubuzima bw'ababo kuko ngo hari abakigwamo bagahita banapfa. Iki kiraro kiraduhangayikishije ahubwo, nta muntu womoka n'ukomoka gutyo. Ubonye ko n'umukecuru ahageze akuramo n'inkweto ucunze nabi wagwamo, mbese kiduteye impungenge. Hari n'abantu benshi bajya bagwamo iki kiraro bakabura ubuzima. Nta kiraro dufite rwose. Mbo n'utu turiho ni imbaraga z'abaturage, turajya tugashyira utu dutunyine turuza abantu bari kwaburura ubuzima, ariko bisa nk'aho ku zindi imbaraga zirenze izi ntazo twabona, kuko burya abaturage b'iki gice nta bushobozi bwinshi bafite. Cyari kiri na hari ahepfo, ahubwo wari wakijyanye, turi dukora ubushobozi tuzana ahangaha. Iki kiraro kiduteye impungenge kubera ko hari igihe bashyiraho imigogo uruzi rukuzura rukayitwara, wahagera rwuzuye ukabura ahantu uca, bigasaba gusubira ruguru tugaca ku kinini. Iyo ugeze ku kinini n'ubundi usanga imigogo yaho nayo imeze nk'iyi, nta kiraro kiriho, bigasaba ko rwuzuruka. Iyo udafite umuntu kwambutsa uracumbika. Kucyambuka bisaba ngo ntube wikoreye. Iyo uri umuntu udafite iserezi niho ushobora kuhambuka, ariko iyo ugira iserezi ntabwo uhambuka, bagomba kukwambutsa. Ibiti iyo ukandagiye birika ukabona igiye kugwamo hasi, niyo basizeho urwego ruhita ko rugenda kubera iyo rwuzuye rurajyana. Iyo udafite ikintu ufataho ntabwo ushobora kuhambuka. Kiratubangamiye kubera ko tubona isaha yari yose cyashyira ubuzima bwacu mu kaga. Mu maboko y'abaturage tubona uruhare rwacu rwajyaho, ariko na leta igashyiraho urwayo. Gituramo abantu bakagwamo, bamwe bakanapfiramo, n'ugwemo akaba yavunikiramo. Nkijemo imyaka igiye maze ahangaha, mazwamo nk'aba hamaze gupfiramo abantu babiri. Hari abana bagwamo bakavunikiramo, hari n'umubyeyi wari utwaye umuzigo wo kujya ku isoko aratsikira avunikiramo. Cyabahoze hepfo haratengagurikaga kubera ko horoshye, hari n'ahantu habimwe kurusira ibi cyane.
barakizana bagishyira hano babona ko hano hari imyaka imwe iranapfa kandi hano iyo bahahinze kubera ko n'ubunyereri bwaho imyaka yahanirangirika hano nta giye cy'amazi urabona ko undi hari kigiye kuzakunduka n'ubundi n'ubundi hagiye kuzakunduka n'abantu bakabura uburyo ki bajya bahambuka bajya bagenda ntabwo babibateye cyane ko babona aho cyubatse haratangiye gutenguka icyifuzo cyacu ngo dukoresha kino cyaro twifuza yuko batwubakira icyaro kigaragara kibuze ku buryo umuntu ajya hatambuka n'ikibazo afite ku buryo umuntu ajya nagenda neza nta n'ikintu nta n'igihe ngo ari kwikanga kwa biradebagana cyane twasaba ko nyine baduhe ikiraro cyiza kitashyira ubuzima bwacu mu kaga kubera ko kuhambuka bari ibibazo namwe murabibona nk'umubyeyi atumye umwana arabona kugira ngo umwana ahambuke ni ikibazo kandi imvura yaguye kuhambuka nyine bari ikibazo isahi yari yose natwe twagenda dufite ubwoba urabona kiradebagana imigogo yarashaje nyine bagira icyo badukorera ubuyobozi wenda bo dukora ubuvugizi bakacyubaka bakagishyiraho isima amabuye akomeye niho twajya tubona wenda ko twambuka ngo rero nibura bakidukoreye bagashyiraho ibyuma kikaba gifashe wenda ku byo kitajya kigenda niho twajya tubona ukuntu twambuka ikintu dusaba ubuyobozi bw'akarere ni uko badufashe byibuze kikirere bakakidukorera wenda n'izo nkuta za sima nibazibura bashyiraho ibiti bigaragara batereho n'imbaho bigira inzira by'umwihariko nk'aba babyeyi ukuntu bari kugendaho noneho kuhaca rero usa nk'utwaye izirango byiza kinyarwanda ugana ku bitaro i Nyamasheke ho n'ibindi bindi uzi ko itwara bane reba nyine gucishaho umujishi w'abagabo bane urabona ko nta kuntu biba bigaragara bavuga ko bagiye gukora umuganda bagashyira ibindi biti bishya mu gihe batarabona amikoro yo kucyubaka ku buryo burambye ubu rero noneho kuko icyo ngicyo kitarimo icyo turi gukora uyu mwaka numva tugiye guhindura ibiti kugira ngo ubuzima bukomeze bw'abaturage bakomeze ubuhahirane ariko hakaba hari gushakishwa ingengo y'imari kugira ngo ibiraro byose dufite bitameze neza byose bizakorwa mu buryo burambye kubaka ibiraro bitandatu ku buryo nimara kuzura umwaka utaha ingengo y'imari hazubakwa ibindi biraro n'iki cya kaminuza vukirimo Akimana Ernest BTN TV mu karere ka Nyamasheke.